Aha. Hello, dear listeners, followers of our channel Ibitabo TV. You are welcome again to this class. It is a time for learning literature in English. I'm welcoming my students and also teachers who are concerned with literature in English. You are welcome. So, last time we are talking about the lesson, and that lesson of last time was about point of view. We saw what is the point of view. We tried also to explain deeply about the types of point of view. So now I'm coming with a new lesson, and that lesson is under unit number 3 in the book of student, book of literature in English for senior 6. So unit is number 3, and that unit is called Elegy and Epitaph. Narindi guha ikaze rero abanyeshuri banjye ndetse n'abakurikira amasomo yacu dutanga kuri channel yacu Ibitabo TV, mbabwira ko ari ikaze kandi ari isaha yo kwiga literature in English. Ubushize rero twagarukiye n'ubundi twari turi ku isomo rigendanye na point of view, aho nabasobanuriye icyo bita point of view neza, ndetse mbabwira neza na types za point of view. Uyu munsi rero nzanye isomo rishyashya, ni isomo riri kuri unit ya 3 mu gitabo cy'umunyeshuri cy'ubuvanganzo literature in English for senior 6 mu mwaka wa 6. Ni unit ya 3 rero turiho yitwa Elegy and Epitaph. So mbere na mbere rero dukeneye kubanza kumenya what does it mean elegy and what does it mean epitaph. So after getting the full definitions of these two key words, we shall also try to compare. Turaza kugerageza noneho guhuza izi terms ebyiri, noneho turebe bihurira hehe cyangwa se binatandukanira hehe, itandukanira hagati ya elegy na epitaph. So when you say elegy, it is a kind of a poem, but which just mourns for someone who has died or something very important that has been deteriorated. Ibi ngibi ndi kuvuga ni ukuvuga ngo ni ubwoko bwa poem, ni elegy ndi kuvuga ni ubwoko bwa poem buvuga cyangwa se buba buri kunamira mu kuririra cyangwa se mu kunamira umuntu wapfuye cyangwa se wapfuye. Hanyuma bishobora nanone kuba iyo poem iri kuvuga ku kintu wakundaga cy'ingirakamaro cyangirijwe, cyibwe cyangwa se cyatakaye. So in a few words, elegy is a poem that mourns for someone who has died or something very important that has been deteriorated, lost, or damaged. Hanyuma rero ngira ngo murumva icyo bita elegy. Turaza gufata n'umwanya dusome poem hano. Iyo poem iraza kuba igendanye neza cyane n'ikintu cyitwa elegy. Hari n'ibibazo turi buze kwibazaho kandi muraza kubisobanukirwa neza. Hanyuma icyitwa epitaph ni iki? So when we are talking about epitaph, we understand directly some words in short sentences, and those words are written on the tombstones. Narindi mvuga ko rero ni amagambo yandikwa kumva. Ayo magambo akaba yanditse mu nteruro ngufi nkeya zikandikwa kuri tombstones, ni kuri plaquettes of graves cyangwa se ku bitare bya bindi bandika amagambo kumva. Rero urumva tubifata mu buryo bwa poem, ariko it is not a big poem. It is short sentences that give short message about someone who has died, and those short sentences are written on tombstones. Nimvuga tombstones wumve ziriya ibyo bitare. Mu yandi magambo hari gihe tubyita plaquettes, plaques of graves. So reka ntange nk'urugero rwihuta cyane kuri epitaphs. For example, when we say he was born in 1975, deceased in 2014, and he has been role model for all, we shall never forget him. Aya magambo ushobora kugira gutyo ugasanga yanditse nko kumva, yavutse mu 1975, hanyuma apfuye muri 2014, yabereye urugero bose tuzahora tumwibuka. Ibi ngibi urumva ko ni uburyo bwo kwibuka uwo muntu wa ushyinguye aho, ariko mu by'ukuri tubyita epitaph. We don't call them poem, it is epitaph. So
We can also take another example. Hahandi ho usanga wenda kumva handitse ngo ni runaka amazina yavutse umwaka uyu n'uyu itariki ni hanyuma apfuye ni hanyuma rest in peace. RIP, rest in peace. Ibi nabyo tubifata mu rwego rwa epitaphs. Reka rero ngira ngo niba mumaze gusobanukirwa na epitaph ndetse na elegy, ngira ngo murumva itandukaniro hagati elegy na epitaph. Elegy ni poem ndende ivuga ku muntu wapfuye cyangwa se imwunamira, munis tumune no kunamira. Hanyuma ishobora no kubiri kuvuga ku kintu cy'ingirakamaro cyangirijwe, cyatakaye, cyangwa se cyagize ibibazo ku buryo nawe bigusigara ku mutima ubabaye. Ibyo rero tukabyita elegy. Mu gihe noneho epitaph, while epitaphs are short message written in short sentences, and those sentences are mourns for someone who has died, and they are written on the tombstones or plaques of graves. Thank you. Ngira ngo rero mumaze kubisobanukirwa neza. Hari poem hano rero ngira ngo twinjireho tuyisome tuyanalize nayo, hanyuma nayo iri mu bwoko bwa elegy, kandi ngira ngo ibyo byose nayo iri mu mapoems mugomba kwiga kandi mugomba no kubazwa igihe cyari cyo cyose. Iyo poem yitwa The Widow's Lament in Springtime. The Widow's Lament in Springtime. Ibi ngiye bivuga ngo ni amarira y'umupfakazi mu gihe cy'itumba, mu gihe cy'imvura. Aha rero nagira ngo musobanurire neza ko buriya ukimara kubona poem ubanza guhita wanaliza title. Uko niko dukora icyo bita poetic analysis. Title ubwayo ibibitsemo ubutumwa bukomeye cyane babushingiye kuri iyi poem. Iyo bavuga ngo Widow's Lament in Springtime, ubwo namaganya y'uyu mupfakazi muri iki gihe cy'ubukonje cy'imvura. Ubwo rero bisobanuye uko byagenda kose byo tugiye gusoma muno bifitanye isano n'agahinda, bifitanye isano no kugira imbeho k'uyu mupfakazi. So let us start reading and we shall have translation or explanations later. Poem itangira ivuga ngo Solo is my own yard where the new grass frames as it has framed before, often but not with the cold fire. Arera arakomeza mwanditsi avuga ngo agahinda karangije guhinduka ubu ngubu jaride niberamo, aho ngaho niho ibyatsi bishyashya bimera ndetse bikamera bikanarabya nk'uko byarabyaga na mbere hose. Hanyuma akomeza avuga ngo ariko ubu kugeza ubu ntabwo bimeze, but not with the cold fire, ntabwo biri kumpa umuriro ukonje cyangwa se ubushyuhe ariko burimo ubukonje. Aha rero mu by'ukuri hari icyo ari gushaka kuvuga. Yavuga cold fire. Fire ni ubushyuhe, ni umuriro, ariko bavuga cold fire ubwo urumva ni uruvange rwo gushyuha no gukonja. Ubwo bivuga ngo hashobora kuba harimo kwishimamo ariko hakabamo no kubabara. Aha rero mu by'ukuri uyu mupfakazi niko ari kuvuga, avuga ko agahinda kamwishe rwose ariko kahindutse na jaride ye, kandi iyo jaride irimo ibyatsi biramera igihe cyose kandi nk'uko byameraga na mbere hose. Kandi noneho ngubu ngo ibyo byatsi biri kumwegera cyane na ndetse ngo but not with cold fire. Kandi nanone icyo ari kutumenyesha hano nuko uburyo bimeze ntago ari cold fire, ntago ari umuriro ukonje, ntago ari agahinda no kwishima, ntabwo ari akazuyazi. Ubwo rero hari icyo biri kumumarira, ariko kongera avuga ngo that clothes around me this year, that clothes around me this year. Ibyo byatsi cyangwa se icyo cyatsi ngo uyu mwaka cyaranyegereye cyane. Turaza rero kumenya icyo cyatsi ari kuvuga cyamwegereye kiri muri iyo jaride ye y'agahinda, kandi noneho ngo kikaba kimwegera ntikimwegereze cold fire. Ubwo ushobora gusanga niba atari cold fire icyo cyatsi kimwegereza, ubwo ni fire none, ubwo ni umuriro nyamuriro. Uyu mwaka rero ngo ubwo icyo cyatsi cyaramwegereye cyane, ariko uyu mupfakazi akomeza avuga ngo 35 years, imyaka 35 irarangiye ari mu biki. 35 years I lived with my husband. Ubwo imyaka 35 yari irangiye abana n'umugabo we. The plum tree is white today with masses of flowers,
agakomeza agira ati rero igiti cyitwa plum ubu ngo ni umweru, uyu munsi ni umweru kandi ngo gifite indabyo rwose nyinshi cyane, masses of flowers, and masses of flowers load the cherry branches and color some bushes yellow and some red, but the grief in my heart is stronger than they. Aha rero arakomeza avuga ko icyo giti cya plum cyeze indabyo nyinshi cyane kandi zikaba ziremereye cyane ku mashami y'icyo giti, ndetse bikagaragara ko gifite n'indabyo zifite amabara atandukanye. Arakomeza agira ati rero ni imihondo, ni imituku, ariko nubwo bigaragara gutyo bwose bo nk'amabara meza umuntu yakagombye kwishimira y'icyo giti. Arakomeza agira ati agahinda karacyari mu mutima wanjye kurusha izo ndabyo z'icyo giti. Impamvu ni iyihe? For though they were my joy formerly, warakomeza agira ati nubwo kubera ko byahoze ibyo mvuga by'icyo giti n'izo ndabyo zacyo byahoze ari ibyishimo byanjye kera, today I notice them and turn away forgetting. Atariko kugeza ubu ngubu ndi kubireba nkabimenya, ariko narangiza nkabyibagiza kuko ntibikiri ibyanjye. Today my son told me that in the meadows at the edge of the heavy woods in the distance he saw trees of white flowers. Uyu munsi rero nibwo ari gukomeza avuga ati uyu munsi umwana wanjye yambwiye ko mu ishyamba ry'inzitane pfiyongiye kure cyane aho ishyamba riherera kuri edge ngo yahabonye ibiti bifite amabara y'imyeru, amabara menshi kandi ngo y'imyeru, and I feel that I would like to go there. Uyu mupfakazi akomeza avuga ati rero ndifuza kuba nanjye najyayo hari aho hantu umwana ari kumbwira, and fall into those flowers, narangiza nkiryamira rwose muri izo ndabyo, and sink into the marsh near them, narangiza nkiryamira aho ngaho hafi mu mizi ndetse no mu byatsi biri hafi y'ibyo biti, aho ngaho nkiryamira aho ngaho near them, muri izo ndabyo. Uwo rero umwanditsi ni uwitwa William Carlos Williams, niwe wanditse iyi poem The Widow's Lament in Springtime. Mu by'ukuri iyo tugiye kujya muri analysis y'iyi poem usanga uyu mupfakazi afite ikibazo cyo kuba yarabuze umugabo we, hanyuma yatangira avuga ngo indabyo uko z'amabara y'imihondo, imituku, iki atariko agahinda kari mu mutima wanjye kararemereye cyane kurusha ibyo ngibyo by'izo ndabyo. Ni ukuvuga ngo hari ibyiza ari kubona nyuma y'urupfu rw'umugabo we, hari abandi bashobora kuba bakora inshingano nk'iz'umugabo we yakoraga, ariko ibyo ntari kubireba kuko agahinda kari mu mutima we karakomeye cyane, kwibagirwa uyu mugabo we biragoye. Hanyuma rero aha ngaho umwana ari kumubwira ati yewe rwose umwana yambwiye ko mu ishyamba ry'inzitane ku mpera ryayo hari ibiti ngo bifite indabyo, hanyuma nanjye nkifuza kujya kwiryamira muri izo ndabyo z'ibyo biti. Aha ngaha biragaragara ko uyu mupfakazi uwo mwana ni nkawe yamubwiye ati ariko hari abandi bakagombye kuba papa bakamusimbura, nkabona papa nanjye. Ubwo ni nko kumwereka mu ishyamba ati harimo many trees, harimo ibiti byinshi bifite indabyo nziza. Umugore yavuga ati nanjye nifuza kugira gute kuba nagenda nkiryamiramo. Ni nkawe yavuze ati nanjye ndumva nifuza kongera kuba natunga umugabo nkaba rwose mufite iruhande rwanjye, ariko still agahinda karacyamurimo ko kuba yasimbuza uyu mugabo. Iyo poem rero ni icyo ngicyo ivuga, ariko hano hari ibibazo ngira ngo mbabaze hanyuma namwe muraza kunsubiza. So according to this poem, The Widow's Lament in Springtime is what type of poem is this? Iyi poem ni bwoko ki? Niba wankurikiye neza uraza kumva ko iyi poem rwose uyu mupfakazi ari kunamira, ari kuririra umugabo we babanye kera ngo hari haciye imyaka igera kuri 35, 35 years. Rero ubwo rero kuva iri kunamira, the poem is mourning for someone who has died. Ubwo iyi poem rero turita tuyita elegy. So identify the point of view used in this poem. Yang ikintu cyitwa point of view nari nakibabwiyeho turi kwiga prose, the structure in modern prose. Point of view, it is the way the story is narrated, including or excluding the narrator. Aha rero tukamenya ko point of view ziri mu buryo butatu. First person point of view, ahandi umwanditsi cyangwa se narrator bari kwishyira mu nkuru,
second person point of view, ahangaha nareta bari ku instructinga cyangwa se atanga amabwiriza kuri audience, and the third person point of view, aho umwanditsi cyangwa se nareta abavuga inkuru ariko nk'uyivuga atayirimo avuga ibiri ku ruhande, avuga ku bandi. Rero iyi poem nayo The Widow's Lament in Springtime nayo biragaragara ko iri gukoresha ni first person point of view, kubera iyihe mpamvu nareta uvuga inkuru n'uyu widow, uyu mupfakazi nawe rero arimo gukoreshamo ari mu nkuru. My sorrow is my own yard, agahinda niko kahindutse jaride yanjye. Urumva ko rero ari included. So the point of view of this poem is the first person point of view, since the narrator, the narrator ariwe twita persona. Muri poetry tubita ba persona, wa wundi uvuga ari gukoreshamo ari mu nkuru, nawe ari kuvuga inkuru imwerekeho. She is talking about the story which is just related to her life or related to her experience. So what is the main theme of this poem? Main theme, ingingo nyamukuru cyangwa se igitekerezo nyamukuru muri iyi poem uraza gusanga n'ubundi it is just to mourn for the husband, mourn for someone who has died. Iyi ngiyi niyo twafata nka main theme, nukunamira uyu mugabo wapfuye, nicyo gitekerezo nyamukuru kiri muri iyi nkuru. So thank you very much for today. Next time we shall try to look at other poems. Hari poems zitandukanye nzabaha, hari n'indi nzabaha nayo ishobora kuba iri mu bwoko bwa elegy, nayo kandi izabafasha. Thank you very much. See you next time.